Tondo cyiza abakomeje kureba Damuke TV turizera ko mumeze neza aho muri hose hatandukanye abari mu majyepfo uburengerazuba ibirasira bwaryo n'amajyaruguru twizere ko mumeze neza kandi cyane. Uyu munsi rero turazindutse kandi tuzindutse kugira ngo tubahe amakuru ubusesenguzi bimeze neza kandi cyane. Ikiganiro ni cyakini ni Rwanda nkunda kibageraho kuri Damuke TV. Tubashishikariza kugira ngo mwese mukore subscribe mukore share kugira ngo tujye tubana ibiganiro byinshi bitandukanye ibya sport entertainment ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye kugira ngo tugomeze tubashimishe. Ntago twirengagije kandi abari hanze y'u Rwanda bita diaspora twiza ko meze neza ari muri Leta z'Ubumwe za Amerika abari muri umugabane wa Oceania abari ku mugabane w'Uburayi bari ku mugabane wa donc henshi hose hatandukanye ntago tubarengeje amaso tubahaye yambu. Turizera rero ko turazindutse tuje kubaha amakuru ndetse ngo tuyasengure kandi tuyasengurire hamwe muze kujya hasi muri comment mugende mudu bitekerezo byanyu byiza kandi byinshi byo kubaka igihugu. Turi buze kunyarukira hano mu Rwanda ngo abanyeshuri barenga 44 kwijana mu mwaka wa gatatu w'abanza urumva nibo bashobora urumva gusobanukirwa ibyo basomye mu Kinyarwanda. Ubwo arasoma ariko ntiyumva icyo yasomye icyo ari cyo. Uburezi bwacu hano buri 43 kwijana nibo bonyine bashobora gusoma ibintu basomye bakabyumva. Ako minister yavuze ko urwego uburezi rugezeho tumaze gutera intambwe nziza. Ndi gukotinga icyo minister w'uburezi yavuze. Ejo yavuze ko intambwe tumaze gutera ari nziza ugereranyije na mbere. So ibyo rero tubirebe turi buze kunyarukira kandi mu karere ka Karongi ngo umugabo yagiye gusengera mu isumo ry'umugezi apfiramo. Wase yazize gukunda Imana cyangwa Imana ntiya Imana abantu kwihigira ahantu urumva ariko bazi hafi kugaruka ni mu rubingo ndakurahiye. Ikintu bitumyize ni ikintu gikomeye cyane. Turubuze kugunyarukira mu ishyaka rya Green Party urumva ubita Dr Frank Habineza ngo yabagiye kujyana leta mu butabera kubera y'amatransit center kubera ibintu by'amatransit center. Nk'umudepite banze yaritegereje akavuga ati ibintu biri kukakorerwa ngewe nk'umudepite ntagare ishyaka rya Green Party ngiye kujyana leta y'u Rwanda mu butabera. Ni uburenganzira bw'umunyarwanda. Ubwo nawe ariko wese ntari muri leta ari muri leta ariko nyine niba yarabonye hari ikosa leta ikora yishyize ku ruhande nk'umuntu uhagarariye abaturage nk'umuntu uvuye ijwi rya rubanda intumwa za rubanda nubwo babyanze ntago barabyemera neza ariko agiye gwerebye hari ikibazo nyine agiye gushakira umuti mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So ibyo nibindi turuze kureba kandi ngo uwavuze ngo sindi umunyarwanda wo kugira ibyo njya kubaza Kagame urumva ntabwo umunyarwanda n'umukongomani n'umunyapolitike wo muri Kongo yes ko nge ntabwo ndi umunyarwanda wo kuri ibyo njya kubaza Kagame ntabwo rubaza icyo nabaza nta kibazo Kisekedi byo kujya kukibaza President Paul Kagame ndakimubaza gute ntari umunyarwanda. Amakuru meza rero tugiye kureba turi buze kubona yuko u Rwanda ngo rwaba rwakuye ku rutonde rw'ibihugu Isiraheli urumva yari yabihaye akato. Israel yaradushize mu kato mu kato tutemeye gukandagira ku butaka bwa Isiraheli kubera ikibazo cya Ebola ariko yadukuye ku rutonde kumwe na Kenya na Kenya yadukuye ku bakuyeho. So ibyo rero mwegere hino tubisasana tubirebe turebe ibyo ari byo tubiganireho amakuru aryoha aganiriwe kandi agasesengurwa mu buryo budasesereza kandi bwubaka igihugu ngukiro cyitwa Rwanda nkunda. Ngo rero uri buze kunyaruka uturebere inkuru ivuga ko mu Rwanda abanyeshuri 44 kwijana urumva bo mu mwaka wa gatatu abanza nibo bonyine babasha gusobanukirwa n'ibyo basomye mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ibyo rero nubundi nibyo navuga ko ari ubushakashatsi bwakozwe akaba rero baravuze ibyavuye mu bushakashatsi ku munsi w'ejo aho inkuru igira iti niyo kumvaho nshya ivuga ngo mu Rwanda abanyeshuri 44 kwijana b'umwaka wa gatatu wabanza nibo babasha gusobanukirwa ibyo basomye mu Kinyarwanda
Minisiteri y'uburezi Minedike yagaragaje ko mu mashuri abanza cyane cyane mu mwaka wa gatatu hakiri ikibazo cy'abanyeshuri bashobora gusoma amagambo ariko nibo babashe gusobanukirwa ibyo basomye uko bikwiye, aho bagera kuri 44% ari bo babishobora, abagera kuri 44% nibo babishobora hagendewe ku bipimo bisabwa. Ibi byagaragajwe n'ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'uburezi Minedike bugamije gupima urwego rw'imyigire n'imyigishirize mu mashuri yo mu Rwanda, Learning Achievement for Rwanda Schools, bwamuritswe kuri uyu, ubwo ni kuwa mbere ni ku munsi w'ejo ku itariki 15 2026. Ubushakashatsi bwageze ku banyeshuri 22,950 mu mashuri 592 aherereye mu turere twose tw'igihugu. Bwapimye abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu n'uwa gatandatu w'amashuri abanza ndetse n'abo mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye hagamijwe kureba uko uburezi bw'ibanze buhagaze. Hapimwa amasomo y'ingenzi arimo Ikinyarwanda, Icyongereza, Imibare na Siyanse, aho Minedike ivuga ko ariyo afasha umunyeshuri mu gutekereza, gukemura ibibazo no kwitegura ubuzima bw'umurimo. Ubwo umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA Dr Bahati Bernard yavuze ko mu Kinyarwanda hasuzumwe ubushobozi bw'abanyeshuri muri ayo masomo, by'umwihariko harebwa uko basoma n'uko basobanukirwa ibyo basomye. Noneho yagize ati igice cya mbere ni ukureba uko umwana asoma amazina y'ibintu, ay'ibikoresho umwana amenyereye gusoma. Hakaza ikindi gice aho basoma ayo magambo ariko mu nteruro. Hanyuma uburyo bwa gatatu mu Kinyarwanda ni uburyo basoma hanyuma bagasubiza ibibazo kuri uwo mwandiko twabageneye, ubwo no kuvuga ngo babagenera umwandiko bakagenda basubiza ibibazo mu mwandiko. Mu banyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza abashoboye gusoma amagambo 35 mu gihe cy'umunota umwe bangana 49%. Mu bijyanye no gusoma interuro ababishoboye mu munota umwe bangana 71%, mu gihe ababashije gusubiza ibibazo bijyanye n'umwandiko basomye ari 44%. Dr Bahati yagize ati dufite ikibazo gikomeye ko abana babasha gusoma ariko wababaza ibyo basomye 44% nibo babasha kugusubiza uko babyumvise. Minisitiri w'uburezi nawe Nsengimana Joseph yavuze ko ibyavuye muri ubu bushakashatsi bitanga amakuru y'ingenzi azafasha mu kuzamura ireme ry'uburezi mu Rwanda. Ubwo Minisitiri Nsengiyumva yashimangiye ko gahunda n'ingamba zishyirwa mu bikorwa mu rwego rw'uburezi zikomeje gutanga umusaruro nubwo hakiri ibibazo bimwe na bimwe bisaba imbaraga z'inyongera kugira ngo rusizi twarekera hara. Ngabo ababyeyi ngo ntabwo ibintu by'uburezi barimo babyumva. Ababyeyi bashobora kuba babyumva ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ikindi, kubera ko nituza kureba turi buze gusanga kujya mu ishuri abana bajyanayo nubwo atari bose, ariko buryo wajyanye umwana mu ishuri byanze bikunze nuko uba ushaka kumuha uburezi. Biratandukana rero iyo umubyeyi ajyanye umwana ku ishuri ariko ugasanga rimwe na rimwe byakura ntago bifatika, ugasanga rimwe byakora ntago bifatika. Tumaze kubira mu bushakashatsi bwakozwe ko hari ibibazo bikiri mu burezi. Ngira ngo ngewe aho icyo nakora cyane ni ugushimira, nagoze mbivuga, no gushimira minisita kuri inshuro wemeye yuko ngewe inje nyine numva murimo kubivuga. Jean Pierre erega nta muntu buri utari umurezi, utari umurezi yarize. Ni ukuvuga ngo ibibera mu burezi byose abantu bose baba babibona. Utarabaye umurezi ni umunyeshuri, sibyo? Utari umunyeshuri ni umubyeyi. Bivuze ngo rero ibintu byose biba tubibona. Nari nsanze Jean Pierre arimo kuvuga ngo abanyeshuri 44% ngo nibo babasha gusoma bagasoma ibyo basoma. Soma ni kimwe no kubisobanukirwa ibyo byose ni ikindi. Ubundi wongeyeho ntabwo uciye mu ijambo, wongereho ko njyewe nashimiye minisita w'uburezi. Numva kuvuga nabo bafatanyije ngo yavugishije ukuri. Yavugishije ukuri ko kuri iyi nshuro nibwo bemeye ko uburezi ari icyo, ariko ndebera imyaka ishize twahombye ejo kubera inshingano nyinshi. Kiriya kiganiro cyabereye muri Serena Hotel na Damuke twari twatumiwe, ariko wa mugani wawe nk'uko uri kubivuga ndabona Suda hisa nkubitaho kandi ntabwo urumva nibwo bwa mbere ase nibwo bwa mbere nibwo hagaragajwe ukuri kw'ibihari cyane sanze na Brandine yararimo avuga ko
bitabura imvano niba kuko tumaze iminsi tubona akajagari n'ibibazo biri mu bizamini by'akazi ntabwo ibi ngibi byatungurana cyane ariko njyewe mwari mumbajije nk'umuntu wabaye umurezi ntabwo ibibazo cyane mbishyira ku bushobozi buke bw'abarimu kuko umwarimu ntabwo umwarimu yaba umuswangana nibwo kwigisha ikinyarwanda ku buryo bigera ku rwego rw'uko umwana kuko ubushakashatsi bavuze ko bwabereye mu mashuri abanza mu wa gatatu primaire no mu wa gatandatu no mu wa gatatu segonderi ntabwo umwana rero bagiye bavuga muri buri byiciro mu ndimi z'icyongereza mu mibare na siyanse dufata ikinyarwanda cyonyine nta mwarimu w'umunyarwanda waba umuswa ngo ananirwe no kwigisha ikinyarwanda ntabwo bishoboka ikinyarwanda si uvuga ko kukiga ni iki kinyarwanda ni kinini oya ntabwo ari kinini kuko turimo kureba muri iriya myaka turi kureba muri iriya myaka yo mu mbere mu wa kabiri mu wa gatatu niho turi kureba hari aho biroroshye uri kubyumva niho turi kureba kuko ubu bushakashatsi nyine bavuze ko ariho barebye kandi kugeza ku rwego rwa tronkome n'ubundi ntabwo ikinyarwanda kiba cyari cyakabaye ikinyarwanda icyo ngicyo urimo kuvuga tayari ikosa uri kwe ku barimu umva ikintu cya mbere buriya nunareba muri ubu bushakashatsi bakabaye batubwira niba aho babisanze cyane ari mu bigo bya leta cyangwa ari mu bigo byigenga ntabwo babivuga babirashe ntabwo babivuga ariko nkanjye wabaye umurezi iki kibazo kiri mu bigo cyane mu bigo bya leta niho kiri ahantu rero biri buze guturuka ni hehe ishuri ikintu bise ubucucike mu mashuri ariko na minisitiri yabivuze ubwo ngiye ndi kuvuga ntagendeye ku byo minisitiri yavuze ndi kuvuga ngiye ku byo nabayemo ku byo mbona ko njye simbyemera kubyemera ni kimwe ikintu bise ubucucike mu mashuri uragenda ugasanga umwarimu umwe ashinzwe gukurikirana abanyeshuri bagera muri 60 abanyeshuri 60 niyo waba ufite PhD mu kwigisha ntabwo ushobora kubigisha bose ngo bagereho icyo ni kimwe hakaza urundi ruhare rw'ababyeyi babaye tereriyo yumva ko iyo yabyaye umwana noneho hari n'ikintu nagiye mbona leta yagiye isa n'itetesha ababyeyi cyane yego bazabita ngo ni harera leta uri kubyumva umubyeyi arabyara umwana akavuga ngo uyu nguyu ni uwa Kagame niko babivuga ni uwa Kagame noneho akivano za nshingano nk'umubyeyi zo kumva yuko kera wabonaga umubyeyi ahangayikiye umwana we akaba azi ko ibintu byose bijyanye n'umwana we ari we bireba ariko uyu munsi harabo uzasanga banabashyiriyeho n'amarerero ugasanga umwana yamujugunya yamutereye irerero ngo niwe bireba aho naho turemeranyeho gatoya uyu munsi hari ababyeyi bamwe ntabwo mvuga bose uzasanga batazi imyaka abana babo bigamo benshi ni umurezi noneho n'umuyobozi w'ikigo cy'ishuri barambwira bati nawe muhamagare umubaze agira ibyo atubwira ubucucike se nibwo buriya bw'ingenzi ubucucike harimo ikibazo mwamutse neza turi live kuri Damuke TV ni Sam Kabera ndetse na bagenzi banjye barimo Abdul Nyirimana na Jean Pierre na Brandine turimo turavuga ku bijyanye n'ubushakashatsi bwasohowe ku munsi w'ejo na Mineduc n'ibindi bigo bishamikiyeho aho bari kuvuga yuko mu mashuri abanza kugera mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza abanyeshuri basoma ikinyarwanda 44% ngo nibo babasha gusobanukirwa n'ibyo basomye noneho tukaba dufite iyindi ngingo aho twarimo tuvuga ngo ese birashoboka ko twabona hajya kugaragara abana mu mashuri abanza bashobora kujya gukora ibizamini bya leta batazi no kwandika amazina yabo murakoze yego byabagaho abana bageraga mu wa gatandatu primaire batarabasha kumenya kwandika amazina yabo bitewe nuko hariho gahunda yo gusibiza abana bigaga ari benshi yego tuvuga urugero abana 60-70 mu cyumba cy'ishuri ku mwarimu umwe
kandi hakabaho gahunda y'uko nta ugomba gusibira cyangwa se gusibira bitagomba kurenga 5%. yego Ibyo rero bigatuma mwarimu arwana no kubahiriza itegeko cyangwa se umuyobozi w'ikigo cy'ishuri, abana bakagenda bazamuka gutyo muri icyo bitaga promotion automatique. Ariko nyuma haje kubaho amavugurura mu burezi, hubatswe ibyumba by'amashuri byinshi, leta ishaka abarimu benshi ndetse baranahugurwa, haza imishinga myinshi ihugura abarimu ku buryo ubu nta mwana ukigera mu wa 6 ataramenya kwandika ikinyarwanda. Wenda ashobora kugira yandika umukono mubi avanga inyuguti nkuru n'into, ariko mu wa 6 nta munyeshuri kibamo utaramenya kwandika. ubu byarakemutse, ubu ngubu byarakemutse pe. Ni process, wenda ubwinshi bw'abanyeshuri mu cyumba cy'ishuri byo biracyagaragara, kandi leta iracyashoramo imbaraga mu kubaka ibyumba by'amashuri no gushaka abarimu benshi. Ariko ikijyanye no kuba ngo umwana aragera mu mwaka wa 6 mu kizamini cya leta ataramenya kwandika byo cyarakemutse. yego. Noneho ku kijyanye n'uko hari abavuga yuko kuba abanyeshuri batamenya gusoma ikinyarwanda, batabimenya, byaba bituruka ku buswa bw'abarimu, byo murakivugaho iki? Ntago nemera ko ari ubuswa bw'abarimu, kubera ko abarimu bigisha muri leta ni nabo barimu bigisha mu mashuri ya prive. Bize bose mu mashuri amwe, yaba kaminuza ndetse na segonderi. Ahubwo ikibazo gihera ku bwinshi bw'abanyeshuri mu cyumba cy'ishuri ku mwarimu. Ikindi nanone ukuntu umubyeyi afasha umwana. Abana bo mu mashuri ya leta abenshi aza afite ikayi imwe n'ikaramu imwe, cyangwa se nta n'ikaramu afite. Ugasanga umubyeyi nta kintu bimubwiye, mwarimu agakora ibyo abasha gukora, ariko umubyeyi ntagire ikintu akora. Ariko ugereranyije no mu mashuri yigenga, umwana aba afite ibikoresho byose ndetse yitaweho anakunzwe. Rero ikibazo ngiye nkibona mu buswa bw'abarimu, ahubwo nkibona mu kuntu umwana afatwa n'ababyeyi be, umwana afatwa n'ubwo bwinshi bw'abanyeshuri mu cyumba cy'ishuri. Rego ubwo vuga leta, urutoki rutunge leta, urutoki rutunge leta. Abarimu ni bamwe, ndarutunga leta, natwe ababyeyi abana, umubyeyi ufite abana 3, 4, 5 ari inywera icupa, nta kibazo, nta kintu ashaka, ari uburezi bwarabaye ubuntu, nta kayi, nta mikurikiranire n'imwe y'umwana. Murakoze cyane, reka tubashimire ku musanzu muduhaye mu kiganiro Rwanda Nkunda. Yego, murakoze namwe. Yego. Ikibazo gihari nakubwiye ngo abantu bayoboye uburezi, urumva, cyangwa se babuyobora, usije ko kuri nshobora ko byahindutse, babaye abanyapolitike cyane kurusha uko bavugisha ukuri, bakavuga ibintu bihari, urumva, bifitiye fact, apana gusigiriza, urumva, kandi tubonye yuko ujya ushaka gukira indwara ayirata. Bashaka kuzabwira ubuyobozi bwa Damuke TV bugatumira inzobere mu burezi, bakaza bagashyiraho mu kiro bavuga ngo bagashyiraho umusada wabo, bakareba ukuntu gahunda zimeze, kandi ku buryo ibintu byazagira neza kurushaho. Ngira ngo riko bimeze kandi cyane. Ubwo rero niyo twari tubigarutseho, turimo dusesengura ngo turebe se no kubera iki abana b'abanyarwanda hafi 44% aribo bashobora kugira kugira ibyo bashobora kugira ibyo bageraho, cyangwa ibyo byose ni ibintu ibibazo babiri mu burezi, ariko leta izashaka uburyo byakemuka nkuko nari nabivuze, habe n'abamwe n'abafatanyabikorwa batandukanye, kandi bikagenda neza cyane kurushaho. Ngira ngo ni ibyo ngibyo. Ubwo